Aha turi rero ni kuri service center ya Gorilla Games societe yo gusheta ku mikino hano mu Rwanda abakurikira rero abakoresha urubuga rwa internet ndetse n'ubundi buryo butasaba internet bwa kanyenyeri 8/78 urwego abandi ni kuri www.play.gorillagames.com abandi bakakurikira ibiganiro bijye bitandukanye nk'ikinyura ku Isibo TV umenyere kitwa Bench ya Sport ubona ko ari uburyo bagira bwo guha amahirwe abakiriya bayo uko batsindira nk'amafaranga cyangwa se ibindi bihembo bidasanzwe nko twabonye bajya mu gikombe cy'isi giheruka kureba finale n'ibindi n'ibindi uyu munsi rero hano kuri service center aho turi kumwe na Aimé Chris muramubona akaba ari umwe mu bakozi birumvikana ba Gorilla Games ndumva twagusuhuza makuru y'iminsi amakuru ni meza duherukana murimo murategura abantu bagiye kujya mu gikombe cy'isi bashoboye kugira amahirwe nk'abakiriya ba Gorilla Games yego nibyo koko duherukana turimo gutegura abantu kujya mu gikombe cy'isi abantu bagize urugendo rwiza kuba dukurikira cyane ku mbuga nkoranyambaga zacu babashije kubona amafoto n'amashusho atandukanye y'urugendo twagize mu gihugu cya Qatar urugendo rutagarukiye gusa kureba igikombe cy'isi rwari rurimo no gutembera ahantu hatandukanye ubutayu bwa Qatar bakareba inyanja bakajya mu mazi bagatembera mu bwato muri make Gorilla Games yabahaye ibihe byiza cyane muri Qatar ya abakoresha Gorilla Games dukunze kubona nka message ziyenda zitugeraho ari nk'ikintu kibaye gishya gishobora gufasha abantu cyane cyane hari icyo bita jackpot jackpot nayo tugenza uyu munsi riko abantu tujya mu banzu dusobanura imbere ko tureba n'abanyamahirwe bashoboye sinzi none ndiye mbona nk'abanyabwenge sinza kubita abanyamahirwe kuko gutsinda jackpot ntekeza ko atari muntu wese ubundi jackpot ni iki izite muri Gorilla Games murakoze Gorilla Games nkuko wenda wari watangiye ubivuga ni ikigo gifasha abantu kuba ba bettinga cyangwa se bagatega ku mikino itandukanye mu Rwanda hari uburyo rero umuntu ashobora gukoresha ukavuga uti bitewe n'imikino ihari ndabettinga kuri uyu mukino umwe cyangwa se ukavuga uti ndayikombina ari myinshi ukora icyo bakunze kwita agapari ugakora agapari ariko noneho jackpot ni uburyo bwa promosiyo twazanye kugira ngo abantu babashe gutsindira amafaranga menshi bivuye mu mafaranga make aho twe tuguha imikino 7 iba muri weekend tukayiguha buri wa mbere w'icyumweru kugira ngo ubone umwanya uhagije wo kwitegura no gukora analyse zawe neza hanyuma ukora iyo bet kuri iyo mikino 7 buri mukino ukagenda uvuga ibizava muri uwo mukino kugeza imikino 7 urangiye ugashyiraho amafaranga 500 iyo utsinze tuguha igihembo cya miliyoni 7 ese niyo utsinze ko n'undi wa betinze ya yandi yo wari yinko nabyo nubwo ngo ushyize 500 ariko uvuze rezilita za match 7 hari amafaranga yagombye kuzamo iyo bite cyangwa urumva ayo iyo urebye nko kuri odds iyo mikino ubusanga amafaranga wari gutsindira yo ni make cyane ahubwo jackpot ikikora ni ya mafaranga noneho dufata wari gutsindira ariko tukayongera kugira ngo tuguhe amahirwe nyine yo kuba watsindira amafaranga menshi ubwo rero ndumva icyakurikiro twaganiriza aba bantu bagize amahirwe yo kuba mwabahinduriye ubuzima kubera ko abakiriya ba Gorilla Games bo murazi kumenyera niyo sosiyete rukumbi hano mu Rwanda ifite ubusiyo zisagana 800 urebye mu mukino niyo utangiye bigera hafi maze muri za 900 igira ubusiyo utasanga ahandi ukuvuga ikipe itangiza umukino kuvuga uburyo igitego cyabonekamo kuvuga niba bigabanika inshuro ebyiri ikipe itangiza umukino nayo bivuzeho hari ibintu byinshi udashobora kuniba buri gice kibonekamo igitego cyangwa kitaboneka hari uburyo busaga amakoruneri gw'amakarita hari ibintu gukombi nabyo bita kombo niho honyine biba ukombina ikintu ukavuga ngo uyu mukinnyi aratsinda n'iyi kipe itsinde cyangwa izi zirinjizanye itsinde hamwe uburyo bwinshi ntekereza ko umuntu wese ubettinga ushobora kufungura wayishata akadomo play Gorilla Games akadomo com afite kanosi yo gatomo ku bettinga ashobora kubonamo uburyo yizeyewe muri ubwo 800 ushobora kubonamo bumwe uvuga utungubu ntabwo natakazaho byanze bikunze reka rero twakire abavandimwe niba bagize babaye banyira amahirwe duhere kuri bite mezuti witwa ndese cyane twemeje witwa w'imana duhabere w'imana iduhabere iduhaye w'imana iduhaye abere nise urumu pfumu na amasengesho wasonye tukuntu fata imikino 7 nkiriya cyane nayo kwiseho ijisho numva bona harimo kagufu ukaza kumenya uko biza kugenda byose nuko ni amahirwe kandi bavuga ku cyamini by'imikino usanzwe ubikurikira
muri macyo umuntu agufata nk'impuguke muri ibintu atari byo ndibyo kwikina nuko ngo ibintu ndabyumva usibye bya ndi byuko kipisha kujya gutika gutengo hayika gutwika nuko bakunze kwivuga ariko ubusanzwe ibintu ni ibintu byawe ndagerageza ya wakira uterero kuba warakinye 500 yarugwa amafaranga make ariko kajya mu banyamahirwe bwo kugabana miliyoni cyangwa maze tuma yitsinde muri batatu bane muri bane mugomba kugabana miliyoni zirindwi ubyakira uterero iki kintu ndabyakira neza nishimye ya nubwo butuma waha rero abantu bakurikira cyangwa se bakunda gukoresha Gorilla Games haba kuri internet washata akadomo play Gorilla Games akadomo com cyangwa se iri ya code yo kanyenyeri 8 7 8 urwego none bishishikaza no gukina kuri Gorilla Games muri abute bakira kandi wize ya gakina wize uracyaguza kunza ukina ko nabonye hari ndi jackpot yamaze kugera mu tayire muri weekend cyatangira Rovent urayize muri weekend ubu nayo uravuga uti nabo yabari sawa turagushimiye cyane katwakire n'undi muvandimwe nawe mbese neza yego yego witwa nde wowe Hakizimana Jean Pierre Jean Pierre utuye heze mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Muhura urankiranye cyane kuko nandi muzi iminsi ngerageze ariko nkije wundi Paris Saint Germain yirutse kundya kuri no hosinzi nari nagerageje ariko hapfuye mebyiri ubu nange nagombye kuba ndi kugabana aya mafaranga ne nibyaguhiriye ubwo njye wahiriwe umwanya wawe usanzwe betinga se cyane hamwe na Gorilla Games cyane subwa mbere uyiriye muri make rero uvuze ngo mbere nagiye amafaranga make ariko ubu nibwo ndiye amafaranga menshi afatika ubu ni mbere mbetinga mbere na mbere ari 18,500 18 washoye ngaho isu nga atari kuri jackpot bisanzwe ku ipari bisanzwe ku ipari sanzwe n'ikipe ya gatatu cyangwa se ndi gukica eh cyo yengi ga 18,500 nashoye 500 thanks yego aha ubu si ibintu byakiruta kuko jackpot wagezemo kugira ko muri 4 miliyoni zirindwi utangiye kuzibona wayo byakiriye ute nabyakiriye rwose neza rwose ariko nabashije kujyaho ikintu cyitwa kwikangamo ravuga ko abantu bazaza bishye muri no minsi hari ikintu cyadutse gikoreshwa kuri telefone nyine urako ashaka gutubura amafaranga ufite yakoresha ngo watsinze kandi utatsinze njye bakimara kumuhamagara nawe rero ntabwo nashidikanyije ije gushidikanya nabajije umuhamagara ngo ati njyewe ndakubwiza ukuri ntabwo mubeshye si ndi umutekamutwe njyewe ni umukozi wa Gorilla Games nimba ushidikanya hamagara kuri ya nomero yacu mujya mukoresha mwagize ikibazo bagusobanurire njyewe akimara nyuma kuvugana nawe neza mpamagara ya nomero mpamagara ya nomero ati ko hari umuntu wahamagaye ambwira ngo ni umukozi wa Gorilla Games ambwira ko natsindiye amafaranga nibyo cyangwa ntabwo ari byo bamba ati nomero guhamagaye urayifite cyangwa ntabwo uyifite ndayifite nababwiye imibare itanu ya mbere ibanza indi yose bayindwiye nsangira aho nahise nishima pe birenze ubu se amafaranga urayakoresha iki ko numva ari menshi ukurikije n'ahantu utuye buriya nk'ahantu i Kigali amafaranga ushobora kuyabyinira iki hano haba hari ubuzima ndabyumva uburyoshye bwiraha ku buryo yaguruka ariko wowe hari ahantu ni Gatsibo hari Gatsibo murenge wa Muhura umushinga wahise yategura n'ubu ndabyumva umujyi utandukanye n'icyaro ujya mu cyaro tugira ibintu byinshi dupanga byo gukora tuvuga n'ubu ngiye bwite natwaraga igare abagenzi n'imizigo ariko sizing y'izi matwara iyo gare ndavuga ati reka igare wenda nkubeze ndikoreshe kaya amafaranga mbonye mbere nayaguramo akamoto nyakubwira ufite icyangombwa abagakata nanjye agira icyo ajya abasha kuma wenda ku munsi cyangwa cy'umweru Gorilla Games se ubu ngubu urakomeza uyihigira ukomeza niyo nawe ubundi njyewe ku njye by'umwe ubundi avuga ngo nimba ufashe rimwe ushaka kubona niriya kabiri isigaye inyuma nimba afashe iyi miliyoni irenga zirindwi zishaka bivuze ngo rero njye nayo turajya imbizi bivuze ngo iratambuka nanjye nyitambukaho ku buryo nshaka yuko na ziriya zirindwi zizaza nkazitsinda na namwe tuzigabanye ubu no muri weekend uzaba uri tayari kuko hari indi jackpot igihe nafunguye kandi itandukanye ntabwo tayari njyewe nashyizeho n'ubundi ipari yangiriho nayiteretseho ntegereje yuko nyine umunsi wawe uzagera bakavuga ati yatsinze cyangwa se yatsinze umva twakwifuriza amahirwe masa dusubiriza abantu baho ngaho za Gatsibo ujye ubwira bakurikira ikiganiro bita benshi ya siporo ni ikiganiro Gorilla Games bagezaho ibinyujije ku Isibo TV cyo kugira ngo ibahe ubusesenguzi bwiye butandukanye mu mikino turamushimiye rwose
hari n'undi muvandimwe nawe ndabona ari tayari kabisa aragenda nk'umu millionaire umeze bite umeze sawa witwa ndese yitwa bigira umwami tade bigira umwami tade ngo tuye mu kare karere hano muri gasaba woyi miliyoni ishobora kutagira iki kumarira cyangwa nawe wabaza ntabwo yapfa gusa ntabwo ubuvuga ngo miliyoni usanzwe umenyeranye nazo ntabwo ari ikibazo ntabwo ibanga ryabaye irihe kugira ngo witade wisange ushobora gufata imikino irindwi ushyireho 500 ukombine biguhire uko ubitekereje urebe uvuga ati ibanga ryawe ushobora ko ryarire cyangwa se byarakubwiriwe kubisaho amahirwe nayo ajyabaho mu kibuga igihe cyose abatoza ibanga ryabo ntabwo bakunda guhita baritangaza muri iza komeza kurisha gorira kuko nitangaje none aha nshobora kuribwira undi iryakora azaza ubutaha turije muri benshi ubwo abayobye ubu ngubu uramutse ubahaye nka ushatse nko kuba nk'inama uduva wabayobya kugira ngo uzisange uri wenyine nyamukuru nuko ushyiraho ibyo umutima namukubwira ukurikije ukuzi umupira ukinwa ntuze kugendera ku marangamutima uvuga ati ariko ko ndi gusomera ikipe nkumvira izina ukumva izina kuko hari igihe usoma izina kandi ryararangiye none se mu by'ukuri nka ukomeje ubetinga na gorira games mu by'ukuri yahindura ubuzima umuntu uko ubibona uri muri kigali ubuzima urabumenyereye kurusha wenda bwaba bugoye ubuzima bwa kigali cyane busaba amafaranga gusa ku muntu rero uri ushaka gutera imbere icyo yirinda ni ugusesagura amafaranga ariko agashora muri byinshi byari byo byose kuri bike winjije ku munsi ukuyeho gato ugashyira kuri gorira game ishobora kuguhindura ubuzima ku buryo utabitekereza kuko amafaranga 500 ndatekereza ko nta kigura na fanta nta kintu yapfa gukora kidasanzwe rero imwe uyigomwe ushobora kurya ziriya zirindwi wenyine weekend icyumweru iki gikorwa cyasa nk'aho ari nk'ukuntu wenda nka sosiyete zikora mu gihugu zishaka nko kugarura nk'abaturage mu buryo umwe cyangwa ubundi kuko n'ubundi wateranye amafaranga mwatsindiye kuri 500 gusa kuri rapari yaba make ngira ngo urabizi ni nk'iki kintu rero wabwira nk'umukiriya wa gorira games cyangwa utarajya amahugu utaranafungura na akawunti ngo amenye ibiberamo icyo nabwira abanyarwanda bose muri rusange nibabanze bumve ko gorira game irahari kandi ntabwo ihari ari bimwe by'itekamutwe irakora itanga amafaranga ku bayatsindiye kandi nyuma yaho dushobora kubona ibisubizo nk'iby'ubu twebwe twabonye uyu munsi kuko twarakinnye twaratsinze kandi koko n'ibihembo twabihawe kuki rero wowe wahisemo gorira games ni iki kintu wabonye mu kidasanzwe muri ubusiyo zawe zo ku betting nicyo cyane wenda nkubaza aho sindi bubashe kugisubiza neza kuko mu busanzwe nta nkunda umupira ariko sinkunda bet kuko ndi umuntu ukunda gufana cyane kandi umuntu wafannye ufannye ikipe ukanabetinga ushobora gutahana agahinda kenshi ntabwo nkunda kubetinga cyane ariko nabwo mu buzima bwanjye nkunda ibintu byitwa poromosiyo ubonye ikintu cyitwa ubonye ahantu bavuga ngo aha watsindira ibi wabona ibi ndareba se nkavuga ati koko ibi bintu birashoboka reka mfate igihe runaka ngerageze iki gihe ariko nikigera ntarageraho nzahagarara ariko nimba naragezeho nzagerageza kugera ku gasongero n'ubu rero ntekereza kugera ku gasongero kugera kuri zirindwi ngenyine ntawe twazirwaniye tuva nagushimira cyane rwose kandi n'ubutaha nizaza nizakurikiraho twifuza kongera kukubonamo ugarutse muri jackpot zitaha murabyumva rero dushimire namwe mwese mukurikira iki kiganiro hari usesenguzi ubamo muri benshi ya siporo hamwe na gorira games ku Isibo TV buri munsi ku wa mbere no ku wa kane ni saa moya n'igice z'ijoro kugeza saa tatu z'ijoro muri wikendi tuba dufite igihe gihagije ni ku wa gatandatu guhera saa tatu za mu gitondo kugeza isaa tanu mujye mugerageza amahirwe kumwe na gorira games apari ya benshi ya siporo harimo ni n'ubundi buryo nabwiye ko burenga 800 ntabwo aka kanya tukabusobanura ariko iyo turi mu kiganiro ahubwo tugenda dufata nk'uburyo nka 20 tukabusobanura gutyo kugira ngo tubafashe kugenda mwumva betting kuko mu by'ukuri betting ikoranywe ubwenge n'ubushishozi ihindura ubuzima bw'abantu kandi mu buryo bwiza murakoze cyane.